Turebere hamwe uturere dufite abantu bafite amasura mabi mu gihugu cy'u Rwanda. Akarere ka mbere tuhasangaho akarere ka Nyabihu, aho gafite umuhungu mubi uteye ubwoba. Baza kunyarukira ku karere ka Burera, gafite umugore mubi ufite uburanga bwinshi, umusatsi mwinshi, aho ari mubi cyane. Baza kunyarukira ku karere ka Rusizi, ari nako ka gatatu, gafite umugabo ushinyitse amenyo cyangwa se umugabo wanitse amenyo, umugabo mubi uteye ubwoba, ufite isura iteye ubwoba. Baza kunyarukira ku karere ka Nyamasheke, aho kari ku mwanya wa kane, gafite umugore w'inzobe ariko mubi cyane. Turaza kunyarukira ku karere ka gatanu, aho tuhasangaho akarere ka Bugesera, gafite umugabo mubi cyane uteye ubwoba, mwahurira mu nzira ukiruka, ewana kabisa ateye ubwoba n'isoni. Turaza kunyarukira ku karere ka Gakenke, ari nako ka gatandatu, gaherereye mu ntara y'Amajyaruguru, aho gafite abakobwa babi bafite amasura mabi cyane kandi bakiyambika ubusa cyane. Turaza kunyarukira mu karere ka Rulindo, ari nako ka karindwi, aho gafite abakobwa babi cyane bateye ubwoba n'isoni. Dore yariye shuti y'imbere, arimo kwifata shuti. Turaza kunyarukira mu karere ka nyuma, ari nako ka Ngororero, aho gafite abakobwa bashinyitse amenyo, aho mwahurira mu nzira ukaniruka, ariko kayoboye mu karere ka Afurika cyangwa se mu Rwanda, aho ari nako ka munani, gafite abakobwa babi cyane muhuriye mu nzira mwiruka. Turakwibutsa gukanda subscribe niba utari wakanda subscribe. Njyewe nyita This Boy wa Rwanda.